Atravessou mandar mensagem. Atravessou. Atravessou mandar mensagem. Atravessou. Wambaye hafi Mana we, ntabwo wigeze untererana, wambereye umubyeyi mwiza, iyo utamba hafi mba ntakiriho. Wambaye hafi Mana we, ntabwo wigeze untererana, wambereye. Nta yindi ntumwa, noneho ndabimenye, Bafite gahunda nziza. Ubwo Ntayo. ndabimenye. Niko bahinga. Imijyana. Ariko ubuzima we bugeze aho bunyobora mu guhinga koko? Yego, ubuzima bubi hakuba koko ubumana, ubu buzima uzabunkuramo bwo guhinga, nirirwa ningiriza nahinga paka kuva mu gitondo kugeza nimugoroba. Bana we, uzanabara unkure muri ubu buzima, nubura muri ubu buzima nzagushima. Umva, hari igitekerezo nungutse. Ungutse ikihe gitekerezo? Turakina. Twagiye gufata agahene k'ubudehe tukakorora, cyangwa tugafata inka muri gira inka muhinzi mworozi ikaduteza imbere. Ibyo se ni ibiki ko njye nabizira? Ikajya iduha amata, ifumbire, tugahinga tukeza. Ah, aho nakagendeye narora mu ruburanza uranyokamye. Ubu koko ubu nzapfa mpinga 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 gusa, nta kindi, nta kundi, reka mpinge. Icyo Imana Naziba. yagennye nicyo ubona sha. Iki ni cyo yanteganyirije rwose. Reka dushinge n'iyi sombe da zira. Kare. Ndacyariho, ndacyahumeka. Wambaye hafi Mana we, ntabwo wigeze untererana, wambereye umubyeyi mwiza, iyo utamba. Ariko ihene yanjye nayo yarananiye. Aya hene we. Umaze gukura mwana we, urajya unyubaha rero, dore ndagukunda cyane kurusha biriya bisaza byawe. Erega ndabona mu minsi mike nzanagukosha, ariko ugomba kwitwara neza kugira ngo uzabashe kumpa. Ntabwo uzi ko nakwise mutumye inka? Ariko mama, ubu sibyo twe twabyemera? Erega Mutabyemera. Uzahora umubebeza wenyine. Mutabyemera, uyu si umukobwa umwe, mwe mukaba muri abahungu babiri. None si ibyo ngibyo bivuze ko twese tutatubyaye? Ariko ubwo wasanga wadutoraguye. Icecekere ahubwo, bihorere. Ntabwo nabatoraguye, narababyaye, ariko cyane cyane uyu ufite umukobwa umwe n'ukunda kurusha abahungu Nawe mwe ukunda se? muzanye. Ahubwo nitwe tugomba gukunda. Ubu se ko njya kuvoma, wajya kuvoma? Azaba ajyayo, ntukavunishe Azaba agira umukobwa ute? wanjye, ntimukavunishe Yirirwa umukobwa wanjye. yicaye ahangaha. Twese ntabwo turi abantu ku buryo ari wirirwa umubebeza wenyine. Si bwo mubebeza wenyine rata. Nose ubwo ibyo ngibyo byagenda gute? Mugomba kuzajya mujya gusenya, mwava gusenya mukaza mugakoropa iyi nzu, reka ukuntu aha hantu hasa. Ariko mama, reba ukuntu ihwa ryangiza. Ntabwo nzajya mbagaburira rero mwumva ko muzajya musiganya gashiki kanyu kamwe konyine gusa, kugira ngo mugafate neza mujye munakoza n'ibyerenge. Ubwo mva, guhera uyu munsi ngiye gushyiraho itegeko: uzajya umwoza none, undi akamwoza ejo, kandi akari ko muvuye no kwiga. Ntabwo muzajya namwoza rwose. Muryanga ejo nimwari inyama. Wese ntabwo arya. Ako se arya, ariko ntabwo arya nk'ibyo Ubuzima muri. muzatugaburira ikintu wirirwa ukivuga ngo watugaburire inyama. Umva, izo nyama nabagaburiye uyu mwazibonye kuri uyu yabonye papa aje ati: "Papa, urabizi kari agakobwa kamwe agakunda." Ariko we nimba aribyo nanjye ndabaza papa. Kuko bavuga ko umukobwa akunda papa we, abamama bagakunda abahungu, wowe bimeze ute? Wowe mugani wowe Ntabwo mbanga, ntabwo mbanga, ntabwo mbanga, ntabwo mbanga, ariko agakobwa Naragowe, navuye iwacu turi abakene, mfite ibibazo. Ngira ryo ngo nshatse umugabo, ngira ngo ibibazo bizakemuka, none koko ntaho navuye nta naho nagiye. Gusa koko nzabigenza gute? Reba nk'ubu inzu igiye kungwa hejuru. Ubu se uyu uravuga ngo uyu ni umugabo koko? Ubusa amariye iki muri byose? Nta n'agatenge ngurira. Dore mpeze mu kagutiya nakuye iwacu. Rero si n'akagutiya, ni akazi kakamini nambaraga nkiri mutoya, nkiri iwacu. Ubu se uyu ni umugabo koko? Namwe mundebe, inzu nguyeho yarasenyutse. Ubusa amariye iki muri byose? Dore ni ibi mwenda kumva muri ya manegeka leta yavuze. Ubu koko ubu nzageza ryari guhora muri ubu buzima koko? Nibwo nahunze none mbugarutse. Bw'isi yose yari yasamye. Manyinya we ndekure nitaye, ariko mba umva ko bavuga uriya mugore sha, ninasanga yatetse impande yanjye arambona, arambona, umva arambona. Ibi bintu uba wanteze ni ibiki? Umugabo wanjye ubaye kimwe kubuze. Ibi ni ibiki uba wanteze? Oya, ibi ni ibiki uba wanteze? Bigenze bite ese? Niba ibintu mbikure mu nzu byagutangira bive mu nzu. Buriya wowe, buriya wowe ntabwo wari wambona. Oya, ntabwo ndakubona. Oya, uba witonze kumfata. None se hari ikibazo Witonze ufite? kumfata. Ninde wakuvuze nabi se? Agacupa kararyoshye. Cyane rwose. Kararyoshye. Ndabona wanezerewe, umugabo wanjye mwiza, nta kibazo ufite rwose. Umeze Ntabwo neza. nirwa ninjira mu nzu. Nzana agatebe. Mbigenze nti nkuzanire agatebe? Reka dushyire ku gatebe yicaye. Mana yanjye, ndaje tubonane niba utatetse, niba utatetse. Ndatetse, ibiryo biri ku mashyiga, ndatetse. Uzi inzara afite? Nta kibazo, ndakugabura rwose, icara. Inzara afite urayizi? Ndabibona. Mana Washonje. yanjye. Mugabo wanjye, icara, icara rwose, icara, icara neza, utagwa, utagwa, ngaho icara. Njyewe mama arankunda, ariko mwe nanga abakunda puni mugende. Aho ukunda mwiki saro z'ingoma, ahubwo uzi ko ubwo se abona agukunda abakuryoshya ryoshya ukagira ngo nawe baragukunda, ahubwo nyarugenge naza nkata nagushota ugumye ku ntebe umuriro. Yirirwa adutuka adutukuza, we yirirwa aguteruye ukareba gusa. Harya twaba tukanaguhura ubwo byajya atarakora, uzongera kwiyemera ngo aragukunda, agukunda n'iki, agukunda n'iki, agukunda n'iki? Ngaho genda umubwire turebe icyo akora, genda umubwire. Aba bana niko mwabana mwe murimo murarwana mufite none igihe mwahereye mukubita undi mwana, niko umwana wawe urabona ukuntu mwamugize. Niko ndababaza, reba ibintu byose dutunze aha ngaha muri uru rugo, nta biryo muba mwabuze, mba nabambitse neza, buri kintu cyose aha ngaha muragifite, murwana mufite. Ako se mani ushukashuka ngo uramukunda, twe ntabwo dukunda. None se kuba mukunda mwibivuze ngo ndabana, iryo ni ishyari? Yabitubwiye. Urabitubwiye ngo uratwanga. Yarabitubwiye cya gihe ngo tuzajye dusanga papa. Umva rero, aho mwageze murabona ibintu mfite. Reba byonyine inka mwibutse kuyiha ubwatsi kwa mukozi namubuze. Ibyo byonyine banze rero na biriya bintu ngo ni ibika ibika se, ngewe amata nyanywa kangahe? Amata ntayo ujya unywa. Guhera ejo ntazongera kunywa. Mu gitondo wanywaga amata n'umugati, guhera ejo ntazongera kunywa. Reka nze mpamagare wa mukozi, nawe araje mbone. Mwoga coga mwa n'iminsi niko abana bahereye ryari barwana? Wari wagiye? Karame karame, nawe unandugushika vuba vuba. Abana barwanye guhera ryari? Wari uri? Ntabwo nari bari mpamvu nari kuragira ihene nawe. Iyo hene buretse no kuyishingirira, mbanze kuyishimangira. Abana barwanye guhera ryari? Abana barwana buri kanya, abana barimo bararwana, abana barimo barazanya. Mvuye mu mirimo mu gikari aho nari ndimo ndateka, wari he? Mpamvu nari nagiye kuragira amatungo. Ceceka, umva nkubwire, guhera none mu kanya uzinga utwawe, kuko nureba nawe urataha. Mabuje, mbabarira rwose mabuje. Mabuje, mbabarira rwose. Umva nkubwire, nureba nawe urataha, urataha. Mbabarira mabuje. Buri munsi, buri munsi, buri munsi, buri munsi nkajya nirwa nsakuza nawe, ku buryo abana barinda aho barwana hafi ngo abana bicane. Umva hai. Si ubu koko ubuzima bumeze gutya koko nzabushobora koko? Ndebera nawe, nawe undebere, inzu igiye kungwa hejuru, noneho dore ni imyenge gusa n'umutwe w'umuntu wacengeramo. Ubu ngubu koko uyu mugabo nashatse, ubuzima navuyemo iwacu bwagikeneye, navuye iwacu mpunga inzara, nje ngo nje gukemura ikibazo, ngo nje kubana n'umugabo ngo wenda ibibazo by'ubukene mfite bizashira, none ndebera n'inzu igiye kungwa hejuru. Namwe mundebere, nta gashahuro, nta gacanga, kandi ahora mu nzoga, nta kintu amaze, nta mpahira. Ubu ngubu ngewe, ubu ngubu ndumva ubuzima bundambiye, bitwa nuko nari no kuguma iwacu. Namwe nawe ndebera, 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 inzu igiye gusenyuka neza neza, noneho nzashiduka nawe.